Byakiriye neza kuko ne ekipe nziza kandi ahagaze neza yagusaba abakinnyi beza kandi akaba ari n'ekipe ishinzwe umutekano w'igihugu kuba rero twebwe na ekipe nka Rayon Sports twayitsinda ni ishema kuri twebwe cyane bikaba n'icyubahiro yego nuko mu karere ka Nyagatare umwana wanjye n'umugore wanjye mfite abana babiri n'umugore n'umwana bose uwambereza rupongo uwakabiri ni ruvumu none nanjye bayitabarutse nutse mu karere ka Nyagatare njye kuvuga nti nacuruzaga ibiyobyabwenge polisi mfatana ibuni ya Kanyanga hano ntabwo ariho bari kunsakira reka mbakubite kuko narabyihanye reka mbafatane igikombe bya bindi byo kujijisha reka mbakubite hano Nyamirambo ariko n'abo bana banjye b'inshuti yanjye fatuma nawe arahari nanabishimangira ibindi gahunda urakoze cyane nitwa Star kuri posta mu by'ukuri nishimiye natsinze ya Rayon Sports ejo bundi polisi yabonye idutsinda imuhanga igira ngo niko bizahora ariko baravuga ngo nta mwana usaravoma amakuru dufite nuko bumva ngo mace baneguze ko bafite gihamya ariko tuyeretse ko nta mwana usa avoma babarira mbarufungura jyabanye itafatuma guturuka imuhanga bose mana yo mu ijuru ushimwe kandi uhimbaze naje mbw'imana ni mana mbabarira nsinde umupolisi insinzi nyituye mama wanjye umugabo wanjye n'abana banjye batatu nanjye banyita Sarupongo muganzanya ariko ko iyi nsinzi nyitiye umugore wanjye n'umwana wanjye Beningabo Arufa polisi kanyiba ubutumwa rero ubu polisi ntabwo nyishaka shaka peri nkayisezerera ntibyaka ibyo hirya byarangiye twebwe ni umuntu w'umugabo turamushima cyane aho Gendura gatoye polisi we gendura gatoye umeni nyanya umeni nyanya ni ntoki z'abakoreye polisi we gendura gatoye polisi we gendura gatoye umeni nyanya tupa umeni nyanya ni ntoki z'abakoreye tupa abatupa polisi asabwa bingahe urakoze cyane icyari asaba kuri ruvumbu ni umukongomani nubwo afite ibiro byinshi ariko yerekana ibitandukanye ariko ogera onana ruvumbu batubyaye batubyaye we Nyagatare murenge ni Karangazi ariko byanga bikunze mu mwaka w'2000
you.